Twasuye kandi ibirombe bya koperative dukore neza biherereye muri Rubavu. Bakora ubucukuzi bwa gasegereti ivanze na coltan ku rwego ruciriritse. Ubundi busanzwe twarere hano hirya ngiye kino gisimo nagitangiyemo mfite imyaka 22 gikoze imyaka 10. None kuvuga ngo karamo twagafatiye aho hepfo twumva tuhagaze nanone. None bigeze aho ngaho imbere hirya haza kugwa. Haje kugwa turaza turya gute njukura hano. Maze gucukura hano ndamanuka ngaze hepfo hariya. Birindura gucyanga ibintu ko mu mwakino mundane ndinjiramo hirya imbanongera gutega umwubira kofero. Higera kofero rero twarakoze tukimara gukora ejo bundi tugize imvura iguye hagitagote irakira kijya kiragwa hahitagira utahitatura kamaze guturika tuba tugize gute tuba dushakishemo hepfo harahijya aho naho ryo cicika amabuye. Twe turagenda tugatera ku rutare twatera ku rutare tugashira mu mifuka twamara gushira mu mifuka tukazamura hejuru tukajyana kuri depo. Garacyarimo ni menshi. Cyarimo ni menshi impamvu kibazo niki cyo gira gute cyo guhura na karakabazo gira gute gucika gira gute hakatongera gufanda amatwa tugura kongera kwinjiramo tugagura tuko tugabona. Tuyunguriraga hafi n'umugezi ndidushyire mu mugezi tuyunguraga hafi n'umugezi. Haba hiho twabigenewe. Cyo nibyo yo twacuke tujabura umucanga tagutera umusozi. Noneho amazi gagize gamara kugira kwa mcyo tumeze gukuramo ahasigaye muturangije ukanyaga tukasike tukajyana amabuye kuri depo. Hatangiwe muri 2003 arishyira hamwe biba ngombwa ko tujya gushaka ibyemezo. Iyi koperative rero ifite ibyangombwa byuzuye. Dufite iteka rya minisitiri ritwemerera gucukura imyaka 5. Igisimu cyacu kiri ahitwa Kavomo mu murenge wa Nyundo akarere ka Rubavu. Ikaba ifite abanyamuryango 40. Tukaba dufite n'abakozi bahoraho 20. Tukaba dufite twafatira na Soranze kugira ngo uhuye n'imbanuka tubashe kugira ngo Soranze imurihe. Iyo nayo turayifite ku kwezi tubakura nka toni hafi ngenye 6 kuko ndabwo imyaka igendinganya bamba mezi cyangwa si 7 tuvuge ngirirongi hano aho uri kubona ibintu byamanutse aha mu kwezi kumwe agomba kuvana toni 10. Uru rwego rw'abacukuzi baciriritse ngo rukeneye gukurikiranirwa hafi ababukora bakagirwa inama zo kurushaho kongera umusaruro no kurushaho kunoza imirimo yabo. Byo kuri irebye imicukurire ya hano ni imicukurire yo mu rwego rwo hasi rusanzwe dukunze kwita ko ari artisanal. Urabona ko imirimo yabo ni imirimo by'ukuri bakora bakurikije by'ukuri amategeko y'umwuga ariko yoroheje cyane. Babonye ko nta bintu by'ibikoresho bafite bihambaye. N'abantu bakoresha amapiki, n'abantu bakoresha ibitiyo, n'abantu bakoresha wenda imitarimba, ariko bagamije kugira ngo ari amafiro bayabone bayakurikirane bayazamure imusozi hanyuma bayayungurure uko bisanzwe bakuremo amabuye bashobore kuba bayagurisha bitungiye kandi batungiye n'ababo kandi basagurire n'igihugu. Rero bari mu rwego rwose rwa artisanal, ni ukuvuga abantu bacukura mu buryo bugufi. Birabavuna kubera ko nkuko mwayibonye ntabwo bafite amazi hano, nta bitembo mwabonye, nta marobine, nta mapompe y'amazi. Mwabonye ko ntabwo bacukura byinshi, nta ntambi bakoresha, ntabwo bafite turiya tumodoka tugenda ku marayi, ntibafite imashini zisya amabuye, ntibafite no kuyungurura, nta mabesani bafata bagashyira mu mazi bakagira batya. Ariko murabona ko
ibyo ari byo byose bafite ikintu bageraho, kuko barakubwira bati dushobora kugera kuri toni 6 cyangwa 7, yerendera bagasanga ubagereranyije kibona bari mu rwego nakuta normal, urwego rusanzwe kandi rwiza. Hanyuma ubundi dufite abacukuzi nk'aba ngaba benshi muri iki gihugu, ko mu Rwanda dufite impushya twatanze zirenga 500. Dufite impushya zigeze kuri 547 aho ziherukira. Muri izo 547 buriya 500 nibura ni impushya zihabwa bene amakoperative yo hasi cyangwa se aciriritse. Izindi zisigaye ni iz'amasosiyete, ko dufite urwego rw'amasosiyete aciriritse nayo, urwego rw'amasosiyete manini, n'urwego rw'amakoperative nk'aya ngaya mubona. Inama dushaka kubagira nuko kubyerekeranye n'uburyo bwo gucukura, bajya bareba ukuntu muri ya gahunda y'ishoramari na gahunda y'ibikorwa tuba twabatse, ko turabibaka, bakora gahunda y'ishoramari, bakora gahunda y'ibikorwa byabo, bakabiha gahunda y'imyaka 5, ndetse buri mwaka bakajya bongera bagasubira muri iyo gahunda, bakongera bakayesa n'abantu bayinonosora neza y'umwaka umwe, kugira ngo babone aho bahera batanga imisoro, kuko hari imisoro itangwa, kandi imisoro itangwa ku mwaka. Hari imisoro, iyo misoro rero bagomba kuba bayibariye, bagomba kuba bazi umusaruro bazakoramo muri uwo mwaka, bakamenya inyungu nyazo bazakuramo muri uwo mwaka, bakamenya noneho n'ibyo bagomba kwishyura hirya no hino, n'ibyo basagura. Ibyo rero bituma bagenda basubira mu nyigo buri mwaka, ari nayo baheraho bavuga bati twungutse amafaranga ya naya, cyangwa se ku buso bw'ubutaka, kuko burasorerwa nabwo bwaho bacukura. Baravuga bati muri uyu mwaka tuzacukura ahantu hangana na metero cube izi n'izi, baba babizi. Noneho izo metero cube izi n'izi cyangwa se metero kare izi n'izi, ubwo buso nibwo baheraho batanga umusoro ku butaka. Niyo mpamvu rero babikorera planning. Turabigisha, ntabwo tubatererana, kuko tugira amasomo nibura rimwe mu mwaka, buri koperative irigishwa, ndetse tukigisha n'abayobozi bakorana nabo, yaba mu nzego z'akarere cyangwa z'umurenge, ko turabikora. Abagoronome b'imirenge tubaha training ya buri mwaka, tugamije kugira ngo haze ikintu cyo kumva neza no gukora neza. Ibyo rero tubigisha n'ibindi byo guteza imbere ubucukuzi bwabo, ntibakomeze kugumaho bari ngo bagume ku biro 5 cyangwa se kuri toni 6 nk'uko yatubwiraga, ahubwo nabo bazazamuke bagere kuri toni 30 mu kwezi. Kugira ngo babigereho rero, dusubira kuri cya kibazo cy'ishoramari, dushobora muri cya kibazo cyo kuzobera mu by'ubucukuzi, dusubira muri cya kibazo cyo kugira ngo barebe ukuntu bisuganya ku mafaranga babona ku nyungu, bagerayo bagenda bakuraho, bazigamira ibikoresho noneho nakwita bya kijyambere, biteye imbere gatoya, byisumbuye.